Abasirikare ba buri gihugu mu bihagarariwe muri iyi myitozo bari kwerekana ubushobozi bwo kuyobora ibikorwa bya gisirikare. Ibi biri mu byo bamaze iminsi 11 bihuguramo mu ishuri rikuru rya gisirikare igako mu karere ka Bugesera. Aba ni abasirikare baturuka mu bihugu 9 muri 13 bya Afurika byashyizeho umutwe w'ingabo wihariye utabara aho rukomeye. Ni umutwe w'ingabo ushobora gutabara mu gihugu kirimo ibibazo kabone naho icyo gihugu cyaba kitabishaka. African Union niyo ifite inshingano cyangwa ububasha bwo kwa actioninga intervention cyangwa se kuba deployment izi ngabo za sirik. Ni ukuvuga rero ko iyo icyo ikora bwa mbere ni ugushaka among other things icyo iyo uko kwemera kw'igihugu cyangwa se niyo cyaba kitabishaka. African Union ifite ububasha ibinyujije muri mu muryango w'abibumbye kuba yabona green light cyangwa se yabona ubushobozi bwo kuba yakwintervening ahantu niyo iki gihugu cyaba kitabishaka bitewe nyine na necho cyangwa se n'uburyo kibazo gihari. Umutwe w'ingabo zitabara aho rukomeye washinzwe mu mwaka w'ibihumbi 2013 mu nama y'abakuru b'ibihugu na za guverinoma bigize umuryango wa Afurika yunze ubumwe. Gushinga uyu mutwe byaturutse ku kuba leta z'ibihugu bya Afurika zitarashoboraga gutabara mu gihe nyacyo mu gihugu kirimo akaduruvayo n'umutekano muke. Ubwo yasozaga iyi myitozo, umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda General Patrick Nyamvumba yasabye abasirikare bayitabiriye gukoresha ubumenyi bavanye muri iyi myitozo mu gushimangira ubushake bw'abayobozi b'ibihugu bya Afurika bwo kugira uwo mutwe umusingi w'amahoro n'iterambere ry'abaturage. Ndabasaba mwe mwitabiriye iyi myitozo muvuye mu bihugu bikorera bushake ko amasomo mwakuye muri uyu mwitozo yagakwiriye gushimangira ubushake bw'abayobozi bacu bwo kugira uyu mutwe w'ingabo zitabara aho rukomeye ishingiro n'umusingi w'amahoro n'iterambere by'abaturage bacu. Ni ku nshuro ya gatatu imyitozo nk'iyi ba umwaka ushize yari yakiriwe n'igisirikare cya Angola.